ibyo kurya 7 byagufasha kongera amaraso. Mu buzima bwa muntu buri munsi akenera amaraso kugira ngo abashe kubaho uko bikwiye. Impamvu nuko amaraso ari yafasha mu gutwara umwuka mwiza wa oxygen mu bice bitandukanye by'umubiri no gutuma ingingo z'umubiri zikora neza. Bitewe n'ubuzima bw'iki gihe aho usanga benshi bahora na stress, guhangayika no kumara igihe kinini bicaye, byose bigira uruhare runini mu mikorere mibi y'umubiri. Ikibazo benshi bakunda kugira ni igabanuka rya hemoglobin. Izi ni proteine zikungahaye ku butare, iron na fer ziboneka mu nsoro zitukura z'amaraso. Iyo urugero rwa hemoglobin rugabanutse ku buryo bukomeye mu mubiri, niho bitera indwara yo kubura amaraso izwi nka anemia. Kugira ngo hemoglobin zawe zihore ku rugero rukwiye, hari amafunguro ashobora kugufasha kuyongera mu gihe uyafata buri munsi. Mu kongera urugero rwa hemoglobin ukwiye kwibanda ku kurya cyane ibikungahaye ku butare. Urugero ruri hasi rw'ubutare ni kimwe mu bitera kugira urugero rwa hemoglobin ruri hasi mu mubiri. Ibipimo ngenderwaho recommended dietary allowances RDA bivuga ko igitsina gabo bafite imyaka hagati ya 19 na 50 bakenera ubutare bungana na miligarama 8. Ku rundi ruhande kandi ibi bipimo ngenderwaho bivuga ko ku gitsina gore bafite imyaka hagati ya 19 na 50 bakenera miligarama 18. Iyi niyo mpamvu ari ingenzi cyane kurya buri munsi amafunguro akungahaye ku butare nk'ibishyimbo ndetse n'imboga rwatsi. Ni ingenzi kandi kurya inyama z'umwijima, tofu, amashaza, inyama, amafi, amagi, epinari n'ibindi. Mu kongera urugero rwa hemoglobin ukwiye kwibanda ku kurya ibikungahaye cyane kuri vitamine C. Ubusanzwe vitamine C ni ingenzi cyane mu kwinjiza ubutare mu mubiri w'umuntu. Umubiri ntufite ubushobozi buhagije bwo kwinjiza ubwawo ubutare, ariyo mpamvu ukenera ikiwufasha, akaba ariho vitamine C yitabazwa. Amacunga, indimu, inyanya, inkeri n'izindi mbuto bimeze kimwe nka berries, urusenda ndetse na poivro ni bimwe mu bikungahaye ku rugero ruhagije rwa vitamine C. Mu kongera urugero rwa hemoglobin ukwiye kwibanda ku kurya ibikize kuri folic acid. Folic acid cyangwa se vitamine B9 ni vitamine yitabazwa mu ikorwa ry'insoro zitukura z'amaraso mu mubiri. Iyo umubiri ufite urugero ruri hasi rwa folic acid, bitera kugira urugero ruri hasi rwa hemoglobin. Amafunguro ibonekamo cyane ni ibishyimbo byumye, ubunyobwa, broccoli, imineke, inyama y'umwijima, imboga rwatsi ndetse n'ibindi. Mu kongera urugero rwa hemoglobin ukwiye kwibanda ku kurya beterave. Beterave ni kimwe mu bifasha kongera cyane urugero rwa hemoglobin mu mubiri kuko zikungahaye cyane ku butare, folic acid, potassium ndetse na fibre. Beterave zoroshye kuzikoramo umutobe wo kunywa wagufasha gutuma amaraso yawe ahora ku rugero rukwiye mu mubiri. Mu kongera urugero rwa hemoglobin ukwiye kwibanda ku kurya cyane watermelon. Watermelon ni imbuto nziza cyane zifasha kongera urugero rwa hemoglobin, ahanini bitewe n'uko zikize cyane ku butare na vitamine C. Ibi bituma kwinjiza ubutare mu mubiri bikorwa neza kandi mu buryo bwihuse, umuntu akamererwa neza. Mu kongera urugero rwa hemoglobin ukwiye kwibanda ku kurya cyane imboga. Imbwija, imboga rwatsi,
epinari, isereri n'izindi mboga zifasha kongera urugero rwa hemoglobin mu mubiri. Izi zose zikungahaye cyane ku butare na folic acid kandi ibi bifasha mu ikorwa ry'insoro zitukura z'amaraso mu mubiri. Mu kongera urugero rwa hemoglobin ukwiye kwibanda ku kurya cyane inzuzi z'ibihaza. Inzuzi z'ibihaza zibonekamo urugero rukenerwa ku munsi rw'ubutare ni miligaramu 8 ndetse na calcium, manganese na magnesium bihagije. Ushobora kuzirya kuri salade cyangwa se ukazivanga n'umutobe wawe ukoresheje blender cyangwa ukazirya ukundi ubishaka. Dusoza ni muzirikane ko ibyo kurya birimo polyphenol na tannins, urugero nk'icyayi, ikawa ndetse n'ibyo kurya nka soya na cocoa bibuza umubiri kwinjiza ubutare mu mubiri. Ni ngombwa kubifata ku rugero ruri hasi mu gihe hemoglobin yawe iri ku rugero rwo hasi. Reka tubibutse ko ushobora kongera gukurikira iki kiganiro kugira ngo usobanukirwe neza kandi ugirirwe akamaro n'ibi tumaze kubaganirizaho. Reka tubibutse ko dukora ibi biganiro tugamije guhugurana no gusangizanya ubumenyi ku ndwara abantu turwara, imiti ivura ubwoko bwose bw'indwara ndetse n'ibiribwa bikungahaye ku ntungamubiri zifitiye akamaro umubiri wacu. Reka dusoze mbibutsa ko baca umugani mu Kinyarwanda bagira bati abatabizi bicwa no kutabimenya. Natwe tukagira tuti abatarabimenya bicwa nuko batarakora subscribe kuri iyi channel Mizero Media ngo bamenye ko amagara ari ubukungu kandi ko kwirinda biruta kwivuza. Niba utarabikora nyabuneka kanda subscribe kandi ukande kuri iyo nzogera byegeranye kuko nibwo buryo bwonyine rukumbi buzagufasha kubona ibindi biganiro tubategurira. Ikindi kandi wadusanga no ku mbuga nkoranyambaga zacu zose Facebook, Instagram ndetse na Twitter, ujya hashakirwa ugashakisha Mizero Media ubundi ukadukurikira. Kudusangiza ibitekerezo byanyu ni ingenzi cyane. Bityo ubaye hari icyo wifuza kutubaza, hari icyo wifuza kudusobanuza cyangwa hari icyo wifuza kutwunganira kuri iyi ngingo ndetse n'izindi twabagejejeho, nyabuneka twandikira muri comments hano kuri iyi channel. Mu gihe wakunze ikiganiro twabagejejeho kanda like ubundi ntiwihererane ubu butumwa, ukore share ubisangize inshuti n'abavandimwe bawe kugira ngo nabo basobanukirwe uburyo bwo kubungabunga amagara yabo. Iki ni ikiganiro amagara n'ubukungu, ikiganiro mutegurirwa na Mizero Media. Amahoro y'Imana bane namwe kandi tubifurije kwirinda mbere yo kwivuza.